Rero nubwo nagusuye tukaganira tugashana urukombozi ako numva ntishimye. You what? Mvira shire nabara none siko cyo utishimye kandi urukombozi rwashize. Ni gute nakishimye kandi tuvuye iwanyu nta kintu dukoze. Nta kintu dukoze. Nasaje kudukora iki be? Dukora ibintu. Yesu. Cyo kibagishije tutabikora n'ese ubona ntabikumbuye. You what? Be ona gutari gukunda kandi mu rugo bari bahari. Ariko gisaza cyawe. Nabona gakireba nabi nabiriko uramwihorera n'umwana mwiza ntari biryo rwose mese be kubona hano turi nta kibazo hari magashyamba keza kandi kanukara n'abantu bakunda kugacamo nakuntu wareba ukuntu wangenze kuri meze nabi Yesu kuri sheri mu gisambu kareka rwose nabona yabyemera bitwaye iki se wapi nta kibazo humura yewe hoya ndanze nago naryama mu gisambu inzuka zitanyirira rwose ikibazo ntagara ukuryama ntagara icyo kibazo wowe tugende ndakwereka ko turi bubigenze kose we ntubyumva koko Yesu okay ngo tugende ariko tugire vuba hatagira umuntu uza atuye you what shiri rakoze cyane maze ndakwikundira Jesus is Lord.
umva gwe nureba ibintu birimo birabera hano mu ishyamba ibiki se mushiki wawe mu baramwinyese buraho uvuze ni ishyamba hambere no nakufanye imitenzi hano kwa kabanda hano kwa gato ya hepfo harya mu ishyamba gatoya ohoho na C'est Mais Je ne sais pas si tu es un homme. Tu as vu que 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 tu as vu que
Kwa mukobwa ukeka ko wahohotewe. Ufite imyaka ingahe? 14. 14 ingahe? 14. Ufite imyaka. Harya, harya libe murayeze ubu. Genda yize. Ego sa sumwana uri munsi imyaka 18. Ndi bwo n'umwana munsi imyaka 18. Wasaye n'abandi babizi nkawe. Nibyo? Ribu ni ikigo cy'igihugu gishinzwe gukumira no kurwanya ibyaha. Yego. Ntazagira undi muntu ujya kumva ko umwana uri munsi imyaka 18. Ahubwo nduko abantu bari munsi imyaka 18 iyo bagiye bakoreye ihohoterwa bagomba kugira gute kurengerwa nk'abana bakiri batoya. Reba nk'uyu mugenzi wanyu bagiye niba najya kwa muganga uriya mukobwa afashwe ku ngufu bakamupima ibisubizo bikagaragaza ko yafashwe ku ngufu uriya muhungu arakatirwa imyaka 25 utekereze ku myaka 28 afite ukiri imyaka 25 azavamo afite ingahe ubwo aracyiteje imbere ubwo akinazamayira umuryango ubwo azimayira iki uriya mukobwa se we azamumayira iki buriya ko bari batangiye gukundana azamumayira iki arahombye igihugu kiramuhombye ahombye ababyeyi nawe ubwo arihombye kuko ntacyo azimaye mu myaka azaza afite 50 n'ingahe siko bimeze none namwe rero ngo murakundana ngo Saint Valentin mugasohoka n'ibiki mukaryoshya hanyuma wareba itandukaniro ryari hagati yanyu namwe ufite imyaka 30 uratete umwana imyaka 15 ubwo ngubwo ikintu ushaka kumugezaho ni iki hagataho ngaho hanyuma urebye wenda harabona nagiye numva wenda afite 17 undi afite 15 aho ngaho wenda bashobora no kuzakurana wenda bagikundana bitabaye by'ino minsi bigenda bizamba ariko se riri nkawe ubwo ngubwo umukobwa umutenda ikintu bamumarira wamumarira iki ubundi si urukundo rwanyu nk'uwakubaza ati urukundo rwanyu wavuga ikintu rugamije wumva rugamije iki gukundana kwanyu ibya bindi nyine byo kuryoshya biraho byo kuryoshya ariko ukaryoshya mu buzima amagara araseseka ntagira gute ntayorwa uramutse umutenda ntago wamurira umwana yavuka yazaba umuzigo kuri wowe ndetse no ku gihugu yego hanyuma ikintu mukwiye kumenya bya bintu mwihaye ngo umukobwa ngo turakundana ngo yanyemereye ngo namusabye ngarampa ngo ndumva ngo nta kibazo ibyo ngibyo iyo amategeko aje ntabwo mvikane bubaho yego ni ukuvuga ngo umwana wasambanyijwe ataragira imyaka 18 nubwo yaba afite 17 bucyagira mu 18 amategeko ibyo ntabireba ntabwo ibyo byumvikane kuvuga ngo umuntu ngo yumvikanye ngo hanyuma ngaremera ngo yanabinsabye yego n'abakobwa bino minsi nabo bajya babikora ugasanga aramuhatirije ngo nyine ngo ndagukunda n'ibiki ngo tubikore ariko amategeko yakugezeho ntabwo ajya aruvuga ngo uyu muntu wawe kumvikana ngo bityo ngo reka ngo tugire imikino cy'ukuntu uri yagiye gukatirwa imyaka ingahe 25 murumva icyo kintu mushaka guhitamo ubuzima bwawe mukamushyira mu kaga muhitemo mukwiye gukundana nabo kandi urukundo rwanyu muri intego mpaguruke mwigendere ariko nizeye ko ibintu mbabwiye mubyumvise uriya we yasigaye aho ngaho akanirwa umukwiye Nimumugarure. Thank you.
no, no, no. Kwikundira uvuze n'icyamba hambire no nakanye mitenze n'amarero yakozana imyenda mu friend bari ufite dafuze yewe ndakwenda ko turi bigenze hano kwa kabanda hano kagato ya hepfo arya mu ishyamba gatoya Nyumvira nawe 3315 uzi ko umukubye kabiri uvuye ku enjoying umunsi wa Severant muvuye imyaka 35 25 24